kubaha ikaze n'inshuti bakunze mu bavu TV, mu bavu online TV. Nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane. Twongeye kubasuhuza tubifuriza gukomeza kugubwa neza mugire gahunda zanyu z'umunsi zigende neza. Aha ngaha rero turi ni mu karere ka Nyagatare, aho abavuzi gakondo bari mu gikorwa cyo kubarura abavuzi gakondo bari mu gihugu hose. Ubu ngubu bakaba barangije intara y'Iburasirazuba ndetse n'umujyi wa Kigali, kuri ubu ngubu rero bakaba bagiye kwerekeza mu ntara y'Amajyaruguru, aho twashishikariza abavuzi gakondo aho bari hose mu gihugu kugira ngo babashe kwitabira iki gikorwa, kuko nicyo kizabemerera kugira ngo bakore umwuga wabo neza nta kibazo bafite, ndetse ntawubasagarira, ntawubabaza ngo murakora ibiki, kugira ngo bakomeze bivurira Abanyarwanda. Rega burya Abanyarwanda dufitemo impano, ariko nitutazishyira hanze ngo abantu bazibone, natwe nta kintu bizatumarira. Ubu se ko usanga abantu bari kwifata bakajya kwivuriza mu Buhinde, bagiye kwivuza za hepatite, nyamara mu Banyarwanda muri twebwe harimo abantu bafite impano bashobora kuvura abantu rwose bagakira neza, kandi benshi bagenda babigaragaza. Aho usanga nk'abantu babajyanye mu bitaro bikananirana, ugasanga baramufashe baravuze bati rero wowe warananiranye, abaganga warabananiye, noneho igire mu rugo ujye kwiryamira utegereze bazagushyingura, utegereze upfe bagushyingure. Ariko noneho umuvuzi gakondo yamwegera yamuvura, ugasanga arakize. Ibyo rero ni impano, bigaragara ko ari impano idasanzwe abavuzi gakondo bafite, ariko bisaba ko ishyirwa ku murongo kugira ngo ibagirire akamaro ndetse igire n'akamaro igihugu. Ubwo rero abari mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gicumbi, namwe muraritswe kugira ngo mukomeze mwibaruze, mukomeze mushakishe ibyangombwa, mukomeze mushakishe uburyo mwakorera hamwe mugatera imbere, mugateza imbere n'igihugu cyacu. Hari benshi rero uko ubuvuzi gakondo mu Rwanda bwagiye busa nkaho bujya hagaragara, bwagiye buhura n'ibibazo byinshi bitandukanye. Nkaho bamwe basanga bavuga bati twebwe ntabwo twumva ukuntu umuntu wa mbere aza akatuyobora, yarangiza tukamuha amafaranga akigendera, uwa kabiri akaza akatuyobora yarangiza akayarya akigendera. Ariko nagira ngo mbabwire ko mu bibazo by'abavuzi gakondo nagiye ngerageza gukurikirana nkamenya amakuru yabyo, kuri ubu ngubu biratandukanye cyane, kuko ugereranyije n'uburyo urebye ibikorwa bimaze gukorwa niyo warebera ahangaha mu mezi make ashize bagiye ku buyobozi. Aba bayobozi bagiyeho ushobora gusanga bamaze gukora ibintu bitigeze bikorwa mu myaka yose ubuvuzi gakondo bwayobowe mu mezi make cyane agiyeho. Twavuga nk'ubu ngubu nk'urugero, abavuzi gakondo babayeho badafite ahantu bakorera, badafite ahantu bashobora guhurira ngo uvuge uti ngiye ku cyicaro gikuru ku rwego rw'igihugu, nsanga ahantu, nsanga abantu bakorera, nsanga abantu ubuvuzi gakondo bafite icyicaro. Ariko kuri ubu ngubu birahari, nyamara ibyo bintu mu myaka yose yashize yatambutse ntabwo byigize biba. Hagiye habaho uburyo bwo kuvuga ngo abavuzi gakondo baba barure bamenye umubare wabo bigaragare, ariko ntabwo byigize bikorwa. Ubu ngubu uturere 10 tumaje kuzenguruka hose mu gihugu hose, tumaje kugerwaho, bamaje kumenya imibare iri muri utwo turere, ariko ntabwo byigize bibaho, kandi igikorwa kirakomeje. Nimucyitabire rero kugira ngo ibikorwa bikomeze bigende neza, mugire uruhare mu bibakorerwa kugira ngo namwe mwanyu musobanukirwe neza akamaro kanyu mu buryo mushobora kwiteza imbere. Nta bundi buryo rero bwo kubikora ni ukubahiriza ibiri gushyirwaho n'ubu buyobozi buhari burangajwe imbere na Nyirahabineza Jenny, uri kugerageza kuvuga ati reka nshyire ubuvuzi gakondo ku murongo ndetse mbashe gukora ibintu bitigeze bikorwa n'abagabo bagiye bayobora iri huriro, natwe tugaragaza ko abagore dushoboye. Niyo ntero, niyo nyikirizo aragishaka kugira ngo mumufashe namwe, kandi azabafasha kugira ngo mukomeze mwiteze imbere. Abantu rero bari za Rulindo ndetse n'abantu bari mu tundi turere twa Rubavu ndetse mu Majyaruguru, nimwe mutahiwe muberedi mwitabire, muze mwumve impanuro babazaniye, mwumve uburyo ubuvuzi gakondo bushobora kubagirira akamaro. Hanyuma natwe tuzaba tuhari. Icyo uweho usaba kugira ngo ubone aya makuru nta kindi ni ukugira ngo ukore subscribe, hasi urahabona akantu k'akazogera na kugakirikeho. Ibyo bizajya bituma amakuru yose y'abavuzi gakondo akugereraho ku gihe, mbese uyamenye mbere y'igihe, uyamenye mbere y'abandi. Ibyo rero nta bindi ni ugukora uko nguko nari nkubwiye, ugakora subscribe then ugakora no kukazogera, icyo gihe bizajya bigufasha kugira ngo ubone amakuru vuba cyane. Bye bye.